mwami we kubaho ntagufite bintera ubwoba n'amaganya mana we yashakugeza no mu rupfu ruba ari Imana y'ukuri yo Yesu we komeza kunyobora mana we urangize mu nzira yewe amakuru yawe ariko ngo mwami kubaho ntagufite hajya ngo iki ngo bintera ubwoba mana Yesu we kubaho ntagufite bintera ubwoba ese weho wumvishije iyi ndirimbo ngo mbese kubaho ntagufite nta bwoba byaba biguteye Imana irashaka kugira ngo weho wumvishije iri jambo rinyuriye muri iyi ndirimbo kuba udafite Yesu kuba udafite umwami Imana bijye bigutera ubwoba ese ni iki wakora kugira ngo ubeho wizeye Yesu ese ni iki wakora kugira ngo ube ufite Yesu mu mutima wawe kuba udafite Yesu biteye ubwoba kuba udafite Yesu biteye ikibazo egera Yesu mu kubaho kwawe kose ubeho umufite ngo kuba udafite Yesu biteye ikibazo Yesu niyo upfuye wari ufite Yesu muri weho abusize bibuka ko wasengaga bibuka ko wari ufite Yesu bibuka ko wasengaga bibuka ko wajyaga mu nsengero kuba twicaye n'aha ngaha ahantu hose iyo wubaha Yesu nubwo waba wicaye no mu byondo uba wubashye umugabo witwa nde Yesu turamukunda twari twaje kumusenga ahantu n'ahantu tuganirira nawe aha n'ahantu tumuvugishiriza Yesu tukamwubahisha Yesu tukamukunda bikagaragara ko nawe yatumeneye amaraso ku musaraba heye igorogota abasogokuru bapfuye bavuga Yesu natwe tuzapfa tuvuga nde Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda